ababyeyi mwese bahari ikaze kandi bashimira uburyo mukomeje kudutera inkunga mudukurikirana. Ndashimira cyane abantu bari muri Etazini, muri Canada, mu Bufaransa, mu Burundi, mu Rwanda ndetse no muri Australia, n'abandi bari hirya no hino muri Afurika ndetse mu mpande n'izisi zose mudukurikirana rwose. Imana ibahe umugisha. Ni muri ubwo buryo rero uyu munsi ndabararika babyeyi ngo muzane abana bose bazi twiga Ikinyarwanda. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe imyenda abana bambara mu buzima bwa buri munsi, ariko rimwe na rimwe abana ntabwo bayizi mu Kinyarwanda. Babyeyi rero tugiye kurebera hamwe kandi mbahaye umukoro, mujye mubasubirishamo uko umwana agiye kwambara. Ubu rero ngiye kubereka imyenda nazanye. Izi ni inkweto. Mujye wambika umwana, ujye umusubirishamo inkweto. Nabonye rero uyu ni umwenda w'imbere ariko bakawita ikariso. Nabonye ikariso. Hano dufite nanone amasogisi. Amasogisi. Hano dufite ishati. Nayibonye ni ishati y'amaboko magufiya. Ishati y'amaboko magufiya. Hano dufite ishati y'amaboko maremare. Urayibona, iyi ni ishati y'amaboko maremare. Ishati y'amaboko maremare. Hano rero dufite ikanzu. Urabona ko ufite imishumi. Ikanzu. Hano dufite ikote. Iri ni ikote nyine ryo kurimbana iyo umuntu agiye muri mariage. Ikote ryo gusohokana, ryo kurimbana. Hano dufite n'irindi kote, ariko ikote ryo ni ryo kwifurika. Igihe uvu konje hari imbeho, iri ryo ni ikote. Ikote ry'imbeho. Hano dufite umupira w'amaboko maremare. Umupira. Umupira rero w'amaboko magufiya. Muzikore naberetse umupira w'amaboko maremare. Muri kubona umupira w'amaboko maremare. Umupira w'amaboko magufi. Umupira. Ikabutura. Ijipo. Ipantaro rero urayibona. Ipantaro.
Mfite umukandara rero udufasha gufata ipantaro cyangwa ijipo tutagufata. Ingofero. Iyi rero niyo myenda dufite, ariko hari n'ubundi bwoko bundi bw'imyenda. Imana ibahe umugisha rero babyeyi, mujye musubisha nk'abana banyu muri kubambika, bizabafasha kugenda babyumva kandi banabimenya, kuko ni ibintu dukoresha mu buzima bwa buri munsi. Imana ibahe umugisha, kandi niba ufite igitekerezo, hari indi nyunganizi watugezaho, ntiwibagirwe kuyisiga hasi, kandi usangize n'abandi babyeyi, kuko bizadufasha cyane. Imana ibahe umugisha rero, nawe utaha.